yasashimwe amen abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazakurikije ijambo ry'imana kuri Kwizera Yesu TV nange ndabasuhuje mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu amen imana ibahe imigisha muyakire mu izina rya Yesu amen tujye kuvuga ku magambo akomeye cyane ijambo ry'imana imana mpaye umunsi n'ubuzima bukomeye cyane abasenga musengere mu mutima kugira ngo Imana kuko inyobore mu ijambo ryayo ngiye kuvuga. Ngiye kuvuga ku kintu abantu batinya kuvugaho. Abantu benshi abakozi b'Imana benshi batinya kukivugaho ariko natekereje nsanga tugomba kukivugaho kuko twinjiye mu bintu byiza cyane ariko none birenze ubwenge bwacu kuko Imana irenze ubwenge bwacu. Urukundo rw'Imana rurenze ubwenge bwacu n'ijambo ry'Imana rurenze ubwenge bwacu ariko ni byiza ko dufashanya kugira ngo umuntu wese n'abacyavuga abakristo cyane cyane mumenye ibintu cyangwa tumenye ibintu twinjiyemo dusobanukirwe kurushaho kuko Yesu yavuze ngo mugende mubwiriza abantu mu mahanga yose ubutumwa bwiza ngo abazabwemera aba muzaba batize hanyuma kandi ngo muzigishe muzabigishe ubwo uyu munsi harimo kubwiriza harimo no kwigisha imwe mu nshingano Yesu yavuze natekereje ku muntu umuntu ni iki ku buryo Imana kubaho kwayo kwawe no gushingira ku muntu umuntu ni iki Imana ni Imana ikomeye cyane n'umuremyi wa byose ni Imana iteye ubwoba nayo ibivuga gutyo nayo ngo iritinye ariko ukuntu yakunze umuntu kugezaho gahunda z'ubuzima bwayo zisa nko zishingiye ku muntu nabyo je numva bindenze ndavuga ndeka ibintu mbivuge uko ndi kubishurirwa ijambo ry'Imana ritubwira yuko Yesu ari umukwe noneho twebwe bamwemeye umwami n'umukiza cyangwa se itorero rya Kristo tukitwa umugeni ubona no kuvuga ko mu ijuru kugeza uyu mwanya tuvugana hariyo umukwe gusa umugeni aracyari ku isi kandi mwagiye mutaha amakwe tuzataha n'andi amakwe agenda aba mwabonye ko umuntu agira iminsi mikuru ikomeye habaho kuvuka kwe hakabaho n'umunsi w'ubukwe hakabaho n'umunsi w'urupfu urumva umunsi w'ubukwe bwe umuntu ni umunsi ukomeye cyane uvuga ngo abana bakura batekereza ibijyanye n'ubukwe abakobwa n'abasore batekereza iby'ubukwe cyane bakatanya gupanga no gushaka abo bazabana mbese umunezero uba wuzuye ku muntu iyo abonye uwo bazabana umunsi w'ubukwe ari umunsi uteye mwiza cyane utangaje mbese umuntu aba yumva yagezaho aho yajyaga niko nabivuga imana nayo n'ijuru ryose n'abamarayika bose bategereje umunsi bazabona umukwe wa Kristo umugeni wa Kristo ageze mu ijuru umunsi umugeni azaba ageze mu ijuru ngo hari indirimbo yateguwe n'abamarayika iyo ndirimbo ntamubaza ukuntu izaba imeze nibakora ku murya gitari yo mu ijuru bagakoraho gato gusa tuzuzura umwuka twese bagikora ku murya bakozeho gusa ni ubwa mbere gutya tuzajya mu bicu iyo turimo guteye ubwoba ko umugeni azaba ageze hehe azaba ageze mu ijuru asanga ageze mu ijuru ari kumwe n'umukwe hazaba ubukwe butangaje butigeze bubaho mu mateka ijambo ndateguye uyu munsi Imana yampaye ni ijambo riboneka mu migani ibice 8 umurongo wa 31 kuri B cyangwa B mu Cyongereza aravuga ngo kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu cyangwa se umunezero w'Imana kuva kera kose wari uwo kuzabona iri kumwe n'abantu
umunezero w'Imana uzaba wuzuye mbo Imana ifite umunezero wuzuye ariko bizaba bi ari bigi cyane igihe Imana izabona iri kumwe n'abantu mu ijuru cyangwa igihe umukwe azaba ari kumwe n'umugeni we mu ijuru aya magambo rero masomeye ntibatangaze ngiye kuvuga impamvu iri jambo ryateguwe gutya impamvu iri jambo ryasembuye ikindi kintu gikomeye cyane ngiye kuvugaho kugira ngo umunezero uzabe wuzuye ni process ndende cyane byasabye Imana imyiteguro itangaje inavunanye igihe kirekire kandi abantu tutabasha gusobanukirwa neza cyane ngiye kuvuga ku ijambo ubutatu ariko ndahera ku Mana ubundi Imana ni imwe ntabwo Imana ari eshatu iyo tuvuga ubutatu abantu bahita bihuta cyane ngo navuga ubutatu ngo burango ni ubuyobe ngo kuko ngo ubundi ngo hariho Imana imwe Imana ni imwe kuko Imana ni imwe ariko tugiye kureba impamvu ubutatu bwabayeho byari bigamije iki kandi Imana ari imwe nta n'ikibaye Imana ni imwe ariko mu gihe muri eternite passe mu gihe cyo kubaho kwiteka kwakira cyane ubundi kumana ntagiye Imana ubwayo yasanze agomba kubaho ubutatu muri yo amen ubutatu muri yo bivuye muri yo ko mu bubasha Imana ifite harimo n'uko yagira abapesu na batatu muri yo Imana yigira inama ubwayo isanga akwiye kubamwo abapesu na batatu muri yo kandi birakunda kuko iki Imana ishaka cyose kirashoboka kirashoboka ubwo bamwe abarwanya nyine ukwemera gushingiye ku butatu bw'Imana imwe bahita bavuga ngo abo ngabo bavuga ubutatu ngo n'abandi bayobye ntabwo twayobye Imana ni imwe ariko mu butatu abandi bakavuga ngo ayo ni amayobe n'amatagatifu ni amayobe n'amatagatifu nyamara ntimukure kuri icyo ntihagire umuntu uvugaho na gato uyu munsi nasabye Imana ngo inshoboze igihe mbivugeho ntabwo ari kubahuka kuko ubundi Imana uko iteye nta nubwo twemerewe kuyivugaho cyane ngo tuyinjuremo cyane ngo twinjire muri yo cyane tukorogoshore dushake kumenya kuko ntiwayimenya ariko hari ibyo duhishurirwa hari ibyo Imana irekura gatoya tukaba twabivugaho ariko tukagira umupaka ntiturenge hamwe na hamwe kuko ntitwemerewe kurenga hamwe na hamwe iyo tuvuga Imana kuko Imana iratinyitse ngo iteye ubwoba nayo ivuga ko ngo Imana iteye ubwoba nayo ivuga ko iteye ubwoba ngo iranitinya ahubwo nayo ubwayo Imana iteye ubwoba ni Imana ikomeye cyane ariko yikwemereye mu buntu umuntu abagiriwe yavuta ishaka ngo abavuga igihe kivuga nta kibazo ndakwemereye vuga kugaragara ko ntoze gukabya ntoze gukabya shaka ubwo rero Imana yanyemereye kugira icyo mbasha kuvuga butatu bw'Imana imwe ngo Imana Data Imana Umwana Imana Umwuka Wera mu yandi magambo Imana Data wa twese Yesu Kristo ubwo n'Umwuka Wera bose bari mu Mana imwe rukumbi ariko ni batatu nitugira mu ijuru tuzabona uko ari batatu Data wa twese tuzatubasha kuvuga tugira Data wa twese uyu ni Yesu uyu ni Umwuka Wera ntabwo ngo ni batatu ariko mu Mana imwe Imana yabishatse gutyo kubera impamvu zo kubabwira ubutatu bw'Imana rero ni ingingo ikomeye cyane mu ijambo ry'Imana kuko abantu benshi batinya kuhavuga nanjye ubwanjye nagumye kwinginga Imana ngo imbabare yongere icyo mvuga kandi ndinde kuba nakosa kandi ibyo ndibuvuge nta kosa ribuzemo ko nabisabye Imana ngo imishurire kandi imuhe ubwenge bwo kubivuga kandi uba yawumpaye ubwo rero Imana ubundi ubwayo
ngo numwuka imana imana numwuka hari imyuka myinshi hariho nabadayimoni burya ni imyuka abamarayika nabo ni imyuka uretse umuntu imana numwuka n'abari mu ijuru mu byukuri ni imyuka ariko imana ukuntu iteye ubwoba imana numwuka utabasha kubonwa n'indi myuka kuko burya abamarayika bashobora kubona abadayimoni kuko bose ni imyuka bakanabarwanya nyine bahona barwana abadayimoni bashaka kurebana bakamenyana kuko ni imyuka abamarayika b'imana bashaka kurebana kuko nabo ni imyuka bashaka kurebana bakamenyana buriya amareka Mikayeli n'amareka Gabriyeli bashobora kurebana bakarebana kandi bose ni imyuka ariko imana ukuntu itangaje iteye ubwoba nubwo iyo yose ari imyuka ntawe ubasha kubona imana ni umwuka indi myuka itabasha kubona imana kandi ni umucyo utangaje ni umucyo utangaje utabasha kurebamo gutya uko wiboneye imana kandi ngo ni umuriro ukongora ni umuriro mbese utwika ntiwayegera nyine yagutwika imana iteye ubwoba imana iteye ubwoba ku buryo mu ijuru bahora bikubita imbere yayo bayiha icyubahiro n'aya makaba turi gushaka ngo tuzaba tugeze mu ijuru nuko tuyakubita hasi buri gihe twunama kuko urunama ukayireba gutyo ukongera ukunama ngo nuwera mbese bahora bayiba bakubita ibishura byabo hasi n'amakamba n'ibiki tuzakubita hasi byose iyo unamutse ukayibona urongera ukunama ntabwo waje kuyirebamo urongera ukunama nyine igahabwa icyubahiro igihe cyose amena imana yacu niyo guhabwa icyubahiro ubu iyo turi muri iyi si turidegembya tugasa nk'aho imana iteye ubwoba uramutse uhishukiwe n'imana ugasa nk'aho uyimenye kurushaho watinya icyaha watinya ikibi cyose imana iteye ubwoba impamvu abantu bakora ibyaha ni uko satani abahugenza akasa nk'ubibagize imana ariko wibutse imana ko imana iguhanze nk'ijisho kureba aho ari hose wajya ugira ubwoba ugatinya ikibi ugatinya icyaha ubwo rero ndashaka kuvuga ku butatu rero ukuntu bwabayeho mu by'ukuri ngiye kuvuga ibintu bikomeye mutege amatwi mwumve ubutatu sibwo bwabanje imana ni imwe ariko mu gihe runaka ubwo ni imbere y'igihe nako muri eternite ya kera cyane imana yasanze ko hagomba kubaho ubutatu noneho muri yo ibona ko hagomba kubamo data hakabamo umwana hakabamo umwuka wera abapesa uko ari batatu bose ntawe uruta undi ntawe ukomeye kuruta undi bose kuko ni imana imwe mu by'ukuri ni imana imwe yabikoze gutyo muri gahunda zayo zigamije iri jambo twababwiye uyu munsi n'umutega amatwi muramenya impamvu ubutatu bwabayeho kuko imana mu kumenya byose kwayo kuko nk'imana ngo ihagarara mu itangiriro ikareba mu iherezo imana yabonye ko izarema abamarayika izarema ijuru irema abamarayika muri abamarayika imana ibonamo rusuferi niko yitwaga satani nyine atarahinduka satani imana ibona muri abamarayika ko hazaboneka ba rusuferi imana niyo ibona kandi ibona rusuferi igihe umuntu azaba yaremwe rusuferi azaba ikibazo gikomeye ku isi ariko yahereye mu ijoro kurwanya imana imana ikamuca mu ijoro rusuferi akajya ngo haze agenduka satani n'abamarayika bamuyobotse bakahinduka abadayimoni imana ibona ibintu byose ukuntu bizagenda isanga umuntu azahura n'akaga imana ibona mbere y'igihe avuga ati buriya muntu azatabarwa gute imana isanga birakomeye ubushyuhe nabwiye ibijyanye n'ibitambo bagura ukuntu ibitambo byagiye bitangwa ariko ari amatungo n'inyamaswa imana bakwita byishimiye rwose ahubwo iyo asaba ko ngo
imana ego yateguye Yesu ko ari we uzaba igitambo kandi ari igitambo ari umuntu atari inyamaswa rwango umuntu ntagomba gucungurwa n'inyamaswa umuntu agomba gucungurwa n'umuntu igitambo cyagomba gukiza umuntu ntago cyagomba kuba ari ikimasa cyangwa ari isekurume cyangwa ari intama isanzwe ahubwo igitambo cyagomba gukiza umuntu cyagomba kuba ari igitambo cy'umuntu upfuye umuntu wagomba gupfa yagomba kuba umuntu utunganye nk'uko Imana itunganye uwo muntu Imana isanga atazaboneka kuko muri Yobu 4:18 aravuga ngo dore n'abamarayika bayo ntibiringira abagaragu bayo ntibiringira kuko n'abamarayika bayo babadamwo amafuti Romans 3:23 aravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana nubwo ko mu ijuru uretse ko nta n'abantu bariyo hanyuma hari Imana ubwo n'abamarayika bagomba kuzabaho nyuma nabo ni imyuka ubwo ntabwo mu ijuru hari kuboneka gucungura umuntu kuko hari imyuka gusa kandi umuntu agomba gucungurwa n'umuntu kandi ku isi naho abantu bazaba Imana ibona ko abantu bazaba bahari bose ntabwo zahujwe kondisiyo yo gukiza yo gucungura abantu kuko bose ari abanyabyaha ubwo mbere y'igihe Imana ibona ko bazavuga ikibazo gikomeye iravuga iki kibazo rero amaherezo n'igihe buzagikemura nta wundi kuko bamareka nubwo bafite amafuti niyo batanyagira ni imyuka ntabwo ari abantu bityo ntabwo wacungura umuntu ari imyuka kandi umuntu agomba gucungurwa n'umuntu mugenzi we bameze kimwe kandi ku isi akaba nta muntu uzagutunganya uhari bityo rero ku isi naho nta muntu uzaguhari wujuje kondisiyo zo gucungura umuntu Imana isanga ari isigaye igomba kwibonamo igisubizo ubwo rero ubutatu ibyo bagira ukuntu bwatangiriye ubwo rero nuvuga ngo Imana isanga muri yo hagomba kuzabonekamo umuntu mu mana imwe hakazabonekamo persona uzaseruka nk'umuntu neza neza nyuma n'umuntu ariko imbere y'Imana ariko yaza mu isi akaba yujuje kondisiyo zo kuba umuntu utunganye w'igitambo cyemewe kibasha kubanaho ibyaha by'abazamwemera bose ubwo niko Kristo nyine niko mu butatu hacumutsemo umuntu amena mu mana imwe habonekaho umuntu Imana si umuntu Imana ni Imana nyine ariko yakoze ku buryo azaboneka umuntu uzacungura abantu ubwo rero muri gahunda yakure cyane Imana ibikora mbere y'igihe noneho ikora ku buryo habonekamo batatu kugira ngo gahunda izashoboke yo kuboneka umuntu muri yo uzacungura abantu kuko ngo byari umunezero wayo kuzagira kuzabana n'abantu rero ngo umuntu aba yimbarutseho kugira ngo Imana inyana yito kidekompoza niba nabita umuntu abaye ikibazo gitunye Imana ifite ukuntu ibigenje ihindagura uko kwera iteye kugira ngo ibone igisubizo cyo kuzakiza umuntu ubwo kuzabana nayo mu ijuru iteka ryose hakaba hari umunezero wuzuye kuko mu ijuru habuzeyo ikintu gikomeye mu ijuru nta mugeni uriyo mu ijuru badutegereje mu ijuru hariyo hari icyuhu ngubu barategereje kuko umugeni agomba kugirayo niho ibintu bizaba bigize gute byuzuye ubwo mu Imana muri uku gukora gutyo iravuga iti rero hari amatitire agomba kuboneka muri ubwo butatu hagomba kubonekamo data hakabonekamo umwana hakabonekamo umwuka wera noneho kugira ngo haboneke equilibre haboneke ko nta wuryamiye undi nta wavuga ngo uyu nguyu hari icyo ndushije nta wavuga ngo mbese kuko bose ni nta urutundi ni Imana imwe yabikoze gutyo bose umwe ni Imana mbese buri wese ni Imana bahuriye mu Mana kuba Imana imwe nyine bose ni Imana imwe yakoze ku buryo haboneka amapersona batatu ariko ni Imana imwe noneho titre imwe iba titre ya data Yesu ashimwe iyo mutega amatwi mu bintu atazagenda abisobanura nabi ititre ya data ubundi bavuze data muri famiye zacu nk'uko tuzi abantu duteye data wari umuntu w'icyubahiro ukomeye mu muryango data aba afite titre nyine ya data nyine data arumva aba ari data nyine ubu ntimubyumva noneho uwo ni umupesona wa mbere umupesona wa kabiri Imana yavuga ngo aritwa umwana uwa gatatu yitwe umwuka wera ubona ko umupesona wa mbere ni data
umpesona wa kabiri ni umwana umpesona wa gatatu ni umwuka wera ariko bose kaba nta ugomba kuruta undi kuko Imana ikoze ku buryo habonekamo equilibre noneho hari ikigo cya transmission y'ibitekerezo ubwo nyine urumva hari langage yo mu Mana kugira ngo barangaye mwe kurangara mukurikire ijambo ry'Imana rirakomeye cyane noneho bumvikana ko data mu by'ukuri ni titre iremereye kubera ko ni titre iremereye titre y'umwana igomba kuba titre nanone iremereye mu buryo bwayo umwana akaba ari we none bumvikana bati ubwo data we aba yiswe data ni titre kuko ikomeye iremereye cyane umwana iraba titre noneho umwana uwitwa umwana araza kuba ari uzengwa icyubahiro cyose cy'Imana nubwo ngo abantu bazajya bamubona bazamuramya nk'Imana bacebe gufu kuko ngo nahenguka Yesu ngo nahenguka ngo ibyerenga byose bizagira gute bizapfukama ngo amavi yose azamupfukamira n'amavi yose amupfukamiraga ntihabe ikibazo umuntu yapfukama Yesu ntabwo yagize ikibazo ateze ku cyupfukamira no yerekaga umuntu umupfukamira agapfukama kuko abagaze nyine ko abyemerewe ko mu buryo bagabanye mu butatu harimo ko Yesu agomba kubahwa furu kandi Yesu nanone ari umwana nyine ubwo akagira autorite akaba ariwe executive niyo mpamvu iyo tuvuze izina rya Yesu abademoni bagira gute birukanka buri kuvuza data wa twese abademoni ntabwo bagenda ariko uvuze Yesu barahunga abademoni kuko muri iryo zina harimo ubutware harimo Imana niho yashyize execution gukora kwayo kuri muri Yesu muri iryo zina urumva harimo autorite harimo power harimo icyubahiro urumva none waregenzwa nyine ugasanga data wa twese nubwo afite titire nyine yo hejuru ariko imbaraga ziri muri Yesu zo gukora ibintu ndetse mu byerekwa byose nta na kimwe kitaremwe nawe urumva ko n'ubushobozi bwo kurema ni Yesu ubufite mu butatu bw'Imana Yesu niwe ufite attribution zo kurema urumva ko Yesu navakwiye kogose Yesu yakogose ibintu Yesu afite ibyo byose nyine noneho rero ati umpesa n'abandi wa gatatu rero n'umwuka wera we aravuga ati data afite titre koko yo hejuru ariko Yesu none yakogose icyubahiro cyose na autorite na power byose yabifashe ariko n'umwuka aravuga ati nanjye rero meze gutyo kugira ngo ibi turi kwemeza hano bishoboke ni njyewe uza gushyiraho kashe n'intege ishyiraho ntibikunda ubu nubwo ni njyewe ufite uburenganzira bwo gushyiraho kashe kugira ngo ibi byose bibashe kwemerwa noneho mukara aba nka mukara aba mbese agira ububasha bwo kwemeza ko ibyo ngibyo bishobora kujya mu bikorwa mukara ashyiraho kashe imbaraga zi imbaraga zituma byose bishoboka imbaraga zituma kukumvikana kwabo kujya mu bikorwa kashe umwuka ati ni njye wifite ubwo ngubwo nyine babyumvikanaho nyine basanga ko umwuka ari ufite power yo gushyiraho yo kwemeza ibyo bintu ko bitagira kujya mu bikorwa urumva wayoroshye niyo ntiyoroshye mbese bose nta woroshye ndetse iyo umuntu abivuze mu buryo bwihuse ushobora kubona ko data wa twese yatekereza ikintu Yesu akavuga ko niwe jambo umukara akagira gute agashyira mu bikorwa bigakoreka baruzuzanya bose nta woroshye ubwo rero butatu butangira gutyo ariko hagamijwe yuko umunsi umwe muri bo hazacomokamo umuntu ari we Yesu akajya gucungura abantu bo ku isi bazabahuye n'akaga ka Satani urumva ko ubutatu rero dukwiye kubwubaha ni gahunda ikomeye y'Imana abantu dukwiye guha agaciro kuko iyo uhakanye ubutatu uba uhakanye gahunda yo gukiza Imana yashyizeho
kuko kugira ngo abone kumukiza nuko habayeho ubutatu noneho muri Romani imwe hakaboneka umwo umuntu hakabonekamo Imana muntu iza gucungura abantu bityo hakaboneka igitambo kivanaho ibyaha bityo umuntu agacungurwa kubw'amaraso yamenetse ya wa muntu babona inyuma ari umuntu ariko imbere ari Imana. Iyo gahunda yo gukiza ihera mu butatu buryo. Amen. Niyo mpamvu iyo uhakanye ubutatu bw'Imana ubuhakanye gahunda yose yo gukiza Imana yashyizeho. Nuko amaso rero nituvuga ubutatu bw'Imana mujye mwubaha iryo jambo mujye mwubaha Imana imwe mu butatu kuko niho gahunda yo gukiza yakorewe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Aya magambo nayo hari umuntu n'amagambo agomba kuvugaho. Ubwo rero igihe nyine cyarageze nihuse Imana isanga ko igihe cyo gucungura umuntu kigeze mu butatu bwabo bajya bavugana mu itangiriro igice cya mbere 26 baravuga ngo tu tureme umuntu wava ngo tu se uri umwe wavaze ngo tu wivugisha tu tureme umuntu urumva ko ubutatu bwaravuganaga tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe mu butatu bwavugaga bigeze kuri Yesu mu mabatizo wa Yesu bagiye kubona inkumi yamanutse Yesu ahagaze muri Yorodani ariko data wa twese yari amaze kuvuga ngo uwo ni umwana wanjye ni umwana wanjye nkunda mumwumvire data wa twese akivuga ayo magambo inuma ihita imanuka ubundi umwuka wari waje mu ishusho y'inuma irazagwa ku rutugu rwa Yesu mu yandi magambo Yesu ahagaze mu mazi harya mu mabatizo we data wa twese yarigaragaje n'umwuka wari yarigaragaje na Yesu ubwe baramubona ubutatu bwarigaragaje hariya hantu ubwo abahakana ubutatu urumva ko nta shingiro kuko mu hariya muri Yorodani ubwaho honyine Imana yerekanye ko ari Imana imwe mu butatu Imana data ati uwo ni umwana wanjye nkunda umwana ujyaga mu mwana yaragarutse noneho mukarande bazanye ishusho y'inuma agwa ku bitugu bya Yesu Yesu nawe ahagaze mu mazi amaze kubatizwa na Yohana urumva ko utatu bwigaragaje ubwo rero Imana ni imwe mu butatu ubwo rero Yesu aje ku isi yari Imana yari umupesona wa kabiri mu butatu waje ariko mu ishusho y'umuntu aza mu isi ari umuntu inyuma ariko imbere ari Imana kugira ngo akore wa murimo bapanze kera cyane wo gucungura umuntu kuko Imana ngo yasanze ngo ari umunezero wayo kuzabana n'abantu mu ijuru kandi Imana ishaka kubana mu ijuru n'abantu bayikunze nta gahato ibashyizeho niyo mpamvu uyu munsi ushobora kubwira Imana uti singushaka Mana rwose ushobora kuvuga uti Mana singushaka uretse ko nyine umunsi umwe noneho bazabyishyura ariko umuntu afite uburenganzira bwo guhitamo Imana cyangwa se bwo kuyanga kuko umuntu Imana yaduhaye freedom Imana yahaye ibyaremwe byose freedom wige nawe amarike impamvu suferi yigometse mu ijuru bafite freedom nabo ushobora guhitamo kubaha Imana no kutayubaha uretse ko hari ingaruka zo kutayubaha nyine ntizibura kuza uyu munsi ushobora kuvuga uti Imana isingushaka ukayanga ukayigizayo rwose ariko hari igihe utazayigizayo Imana izavuga iti barakuburiye bakubwiye Yesu bakubwiye ko muri Yesu honyine ariho hari agakiza ko ugomba kwizera Yesu umwami n'umukiza ukirana ibyaha byawe byose ugakizwa ntibayo kubwiye ntibarabimbwiye ko utamwemeye ntabwo bamaze n'icyo bavuga bamwe none Imana ivuga iti ubu utamwemeye kandi bamukubwiye ubwo ngubwo nyine nta kundi niyo mpamvu tuba tubwira abantu uyu munsi nyaboneka nimukize amagara yanyu ntabwo abantu bata igihe bubaka insengero nk'izi ngo bata igihe birirwa babwiriza abantu murabona ibintu dukora ibintu byo gukina ubungubu ubu ndi kuvugira ahangaha muri Afurika nabo barahagaze bari kwigisha i Burayi bari kwigisha ahantu hose bari kwigisha kuri social media za YouTube zikora bari kwigisha abantu bose bari kubwirwa ubutumwa bwiza nyaboneka nimwakire Yesu dore igihe ni iki ngiki muhunge muri rugiye gutwika abanyabyaha abantu bari kuvuga Yesu barimo bari kumenyekanisha Yesu ahantu hose nyaboneka Yesu niwe gitambo cyatanzwe
nyamuneka nimuhungire kuri Yesu muhungire mu nkuge ari we Yesu kuko agiye kuzumwuzura nta kibanda takoze ngo abantu babonaga kiza k'Imana umuntu uzarimbuka niwe uzaba byiteye kuko Imana iri kwinginga iri guhendahenda iri kusobanura abantu iri kubabwira ati nyamuneka amaraso yagomba kumeneka nyine yaramenetse uhiye nabwiye iby'igitambo ijambo ry'Imana ivuga ngo hatabeho kumeneka kw'amaraso ngo ntabwo habaho kubabarirwa ibyaha ubwo hagomba kumeneka amaraso y'umuntu uhiye navuze nabwiye ko amaraso yamenekaga mu gihe cyashize yari amaraso y'amatungo n'inyamaswa noneho bakayamena bagira ngo babone ibitambo Imana yo kubatsinda aho ngaho Imana idohore be gupfa Imana ikadora ntibapfa ariko ikavuga ati ntabwo bihagije it's not enough ntakeneye umuntu aya mpamvu yose yavuze ngo yasanze muri Imana yamuteguriye ko Imana yateguye umubiri we Yesu nyine ubwo ko ari ugomba kuba igisubizo Yesu yageze haraza nyine apfuye ibitambo bivaho kuko amaraso ya Yesu yaje ari umuti amen yaje asimbura amaraso yandi kuko amaraso ya Yesu yari amaraso y'umuntu utunganye ntabwo yari amaraso y'inyamaswa ntabwo yari amaraso y'amatungo uri umuntu yagomba gucungurwa n'amaraso y'umuntu utunganye nk'Imana kandi utunganye mu buryo bwuzuye ari we Yesu nyine we igitabo cyarabonetse amen igitabo cyarabonetse ahasigaye mwakira agakiza k'Imana ni kubuntu nta kimana gusaba kindi ntabwo hari amadini amwe n'amwe yigisha abantu ibintu bigoye nyamuneka mujye mupfukama ku mitwe twe hasi musenga inshuro zingahe nyinshi abandi barabitemagura ngo bibabaze ntabwo ubukristo turimo cyangwa ijambo ry'Imana uko ryanditse ntacyo dusabwa kindi uretse kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza nta kwikibagura dusabwa nta kwibabaza kundi no kwiyangiza dusabwa nta gutanga ibitambo by'abana bacu cyangwa se by'abantu ngo bapfe nibyo ntabwo ari byo ntabwo byemewe icyo dusabwa gusa ni ukwemera igitambo cyabonetse cya Yesu Kristo tujye gusenga Imana kwatangiye tubabwira nyine ko umunezero w'Imana wari kuzabona iri kumwe n'abantu mu ijuru abantu bayikunze nta gahato kuko Imana ishatse nk'ubu yabategetse mwese mugapfukama mukasemba eh turapfuye we Imana n'ibyaha utibuka ugapfa kuvuga byose Imana ubabereye ibyaha byose ariko Imana ikoresha uburyo butuje bwo kudahutaza abantu kugira ngo ufate decision ufate icyemezo nta gahato kakujeho wakire Yesu kuko uramutse kuko Yesu kwavuze ko ari umukwe uramutse ubanye n'umugendi kubera pressure mbese ukarongora umuntu cyangwa n'umuntu kubera pressure cyangwa se igitugu kikujeho uwo muntu mwabana neza munabanye wajye sijya wamuhisemo rwose baramutsinda bangetse umutwaro rwose n'abantu uyu mutwe nzawuturagereje Imana ntabwo yashatse kubana n'abantu mu ijuru yakurubanye ibahuta yabakomerekeje yabamaze ngo baze no Imana ashaka ko uhitamo Yesu ku bushake bwawe umukunze noneho Imana ikaza kubona mu ijuru nk'umukunzi wa Yesu amena wamukunze nta gato kakujeho nta pressure niyo mpamvu nta pressure tubashyiraho turabinginga ngo mwakire Yesu gusa tukabwira neza rwose ati nyaboneka mwakire rwose Yesu ni mwiza mwakire Yesu n'abakunda yarabapfiriye none ukamwakira kubwo urukundo ari na mpamvu kwigisha abantu ukarangiza ubabwira ngo mbo ubwo ni muteme isabato murapfuye mwebwe mugomba kuruka isabato amategeko niko avuga nk'umwaka kuruka isabato murapfuye ubutumwa ntabwo ubutumwa bwiza cyangwa se ngo mwa banyabyaha mwe mugiye gushya nimuhunge mudashya muri ugiye gutwika abanyabyaha mushye none mbona kihana kubera ko agize ubwoba bwo muri ugiye gutwika aho nta rukundo rwa Yesu afite ntabwo ari ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza ni ubwira abantu urukundo Imana yakunze abantu muri Yesu Kristo Yesu agapfa kugira ngo umuntu umwemeye abone agakiza ukamwemera nta pressure ikujeho nta gitugu nta terabwoba ukamuhitamo abo bantu rero bameze batyo bahisemo Yesu gutyo nta gitugu ahubwo babyikundiye babyishakiye bamukunze abo ni Imana nziza abayishimiye kubabona mu ijuru bari kumwe nayo barahisemo Yesu nta gitugu kibaye tujye gusenga Imana Imana yacu iradukunze mwabonye ukuntu byatangiye nacagaguye ariko ukuntu byahereye ku butatu iyi gahunda yose ikaba kuriya ariko bagamije gutabara umuntu kugeza aho Yesu aje agapfa tugacungurwa ariko twamwakiriye mwamwakakiriye Yesu koko
mais quand tu as tiré Jésus, c'est mon tigre de jiti. Nous avons beaucoup de Amen.